Uwiteka abwiye Zerubabeli ati ijambo ngutumye ntabwo
tugushimiye yuko umaze kumva ijambo ryacu, reka utwirindire kandi zizatubere impamba tuzuriraho tujya mu bwami bwawe bwera bw'ijuru. Komeza ubane natwe kandi komeza uturinde n'umubwire tugiye gutambuka. Komeza ubane nawe kandi umurinde ibyo tugusabye twizeye mu izina rya Yesu. Mara nziza kandi iminsi yose abarakaye mushyire ikiganza hejuru mu kirere. Abarakaye abantu batanaze bari inyuma mushyire ikiganza hejuru. Yesu yanesheje, yanesheje isi. Mara nziza kandi ibihe byose warakara. Imana ni nziza, wakwishimye Imana ni nziza. Umuntu yapfushije Imana ni nziza, yanapfuye Imana ni nziza. Imana ihora ni nziza mu gihe Satani ahora ari mubi. Imana imudutsindiye mu izina rya Yesu. Mifemu, mifemu, twiyemeje kugenda duhana Imana, tugendana nayo uko byamera kose. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Imana yabanye natwe mu minsi twareje ubugingo bwacu, kandi dushima Imana by'umwihariko yaduteje intambwe tukava hariya hakurya iyo muri Kirangombe umurenge wa Busanze tukagera hano, tukaba turi no mu nzu y'Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero amazina ni Twagirimana Jacques, ndi umwe mu bakuru b'itorero bo ku itorero rya Gatwaro mu ntara ya Kirangombe nyine. Ntekereza ko nari nje ndi kumwe n'imburari. Ibirenze ibyo, Uwiteka aduhane umugisha. Abantu bamwe baranzi ariko abandi ntabwo banzi, ariko ibyiza ni uko ubu tumenyanye. Reka Uwiteka twese aturebane amaso y'imbabazi mu izina rya Yesu wera. Hano nyinjiye hano mu rusengero nabonye amagambo meza yanditse hano aravuga ngo Imana ni urukundo. None Imana niba ari urukundo, tujye kureba amagambo atubwira ngo mbese nakiriye urukundo, mbese nakiriye urukundo rw'Imana. Nawe nahanjye umubwiriza amaze kutubwira amagambo agaragaza uburyo yona yatumwe akanga, ariko umutwe w'icyisho utubwiye ngo iki w'iki bwiriza wari adufitiye utubwiye kwishimira mu murimo w'iki bavandimwe. Reka Imana twese dushobora kwishimira muri uwo murimo. Mureke dusenge Imana. Mwami Yesu, ibyiringiro byacu bizima. Nanone turagushimye, turaguhimbariza ineza n'urukundo bitarondoreka byabanye natwe uhabwa icyubahiro. Nyagasani Imana, duce bugufi cyane kugira ngo ushyirwe hejuru, kandi Mwami Imana yera turagusaba kugira ngo ubane natwe mu kanya twinjiyemo. Turagusaba kugira ngo by'umwihariko nyakubahwa Imana ubwo mpagazani mbere y'ubwoko bwawe ntaba ari njye, ahubwo Mwami Imana mvuga kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Maze amagambo ateguye kuri uyu munsi akiza umutima wanjye ndetse n'imitima y'ubwoko bwawe uhabwe icyubahiro. Turagusaba Mwami Imana kugira ngo amatwi yacu yafungure kumva ibyawe, kandi turagusaba kugira amaso yacu amurebe kureba. Turagusaba kugira ngo uzibane natwe muri uyu masaha mu izina rya Yesu wera urakoze. Amen. Haleluya. Reka dusabe uwadusomeye ahari. Ndatekereza ko ntacyo mutwara adusubiriremo isomo twabonye. Gusa twabonye ngo hano Imana ni urukundo, none turibaza mbese nemeye urukundo Imana yagenye gute? Nemeye urukundo Imana yakunze cyangwa yadukunze? Reka tureke kuvuga ngo ese nemeye urukundo Imana yadukunze, ahubwo tuvuge ngo mbese njyewe nemeye urukundo Imana yankunze. Ezekiyeli 16 umurongo waho duhere ku murongo wa mbere. I Yerusalemu hagereranywa n'umugore wabaye maraya. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, menyesha i Yerusalemu ibizira byaho, uvuge uti uku ni ko umwami Uwiteka abwira i Yerusalemu, inkomoko yawe na kavukire yawe uruwo mu gihugu cy'i Kanani. So yari umwamori, we na nyoko yari umuhetikazi.
kavukire yawe umunsi wavuzeho umukumbwe wawe ntiwawushaririye kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubone ntabwo waruhije usigwa n'akamuri habe no kugushyira mu mutwahi tw'impinja ntawakurebanye imbabazi kugira ngo agukureho ibyo akugiriye agukureho ibyo akugiriye ibambe ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawaga nuko munyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho imana yacu ihabwe icyubahiro Yesu Kristo icyo cyangwa se Uwiteka arabwira Yesaya amubwira anamubwira ubwoko bwa Isirayeli nk'umuntu ugenda gute umuzi neza arahamya cyangwa se amubwira baratse ariko ageze ku murongo wa gatandatu avuga amagambo akomeye cyane agaragaza uburyo n'ubwo kuba yaravutse akayura muri biriya biburyo akaba ari ahantu hari mu ivumbi cyane nta n'uwabashije kuba yamushyiraho agataka ariko avuga amagambo asoza avuga ngo agenze gute kandi yamukuye mu ivata rya subiriramo uno murongo murambabarira 26 turasubira muri Ezekiyeli igice cya 16 Ezekiyeli igice cya 16 umurongo wa 6 aravuga ngo ego nuko munyuzeho nabigaragura mu ivata ryawe ryawe ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho maze kugura uko umeze agira aravuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ugenze gute ubeho ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho Uwiteka nyagara aravuga ngo ni ukuri narakubwiye ngo nubwo uri mu ivata ryawe ugenze gute ubeho ikibazo ni icyo ku rukundo rurenze gutyo Uwiteka yatugiriye ikibazo turibaza mbese twemeye urukundo rw'imana Ijambo ariko kuri iza